Hobe family aho muri hose nizere ko mumeze neza cyane nange meze neza. Uyu munsi rero ndagira ngo mbabwire ibintu nakwereka yuko umuntu muri kumwe cyangwa se umuntu uri kudatinga arimo arakinisha urukundo rwawe nubona ibi bimenyetso cyangwa se ukabona bikiye muri byo mu byukuri bigaragara muri behavior ze cyangwa se mu myifatire ye uzamenye yuko uwo muntu mu byukuri suwawe ugomba ku back up ubundi ukakomeza urugendo ugashaka umuntu ufite ibitekerezo bikubaka apana umuntu ushaka kugira ngo akinishe urukundo rwawe ube victime. So, biranshimisha cyane iyo mbonye muri involved mu biganiro nk'ibi ngibi ndikubaha kugira ngo twese dufatanye hamwe. Ikintu cya mbere rero ahindura gahunda ze iteka iyo mufitanye plan iyo gukora ikintu. Ntabura excuse aguhereza ukabona aratangiye ati oh telefone yange yapfuye cyangwa se akazi kambanye kenshi uyu munsi ndumva bitashobotse yuko tubonane mu byukuri byihanganira ukavuga uti reka ntegereze uwundi munsi wa munsi nawe wagera ukabona ahinduye gahunda akakubwira ati hari ikindi cya bonnet muri makeya gahunda ze zihora zihinduka buri munsi aho kugira ngo azirespecting aguhe uwo mwanya usanga ibintu bye byose ntaho mbese wabihagararira uyu muntu ntago aguhereza planize cyangwa se agire commitment hamwe nawe mu byukuri uri umuntu uza cyane kuri ku munota wa nyuma mu byukuri mu gihe gukeneye niho ubonerwa umwanya akenshi akubonera umwanya igihe yabyifuje reka tuvuge niba yumva koko umubiri we ugukeneye muri abantu bakora umuzi byo nshaka kuvuga so ako kanya niho abona uburyo aguhamagara tubonane dukora ibi nibi reka du hang out so icyo ni ikimenyetso kikwereka yuko arimo aragukoresha aho kugira ngo koko agushire cyangwa se akufateho commitment avuga ati relationship yacu reka tuyigire official mu byukuri ya ibintu bye byose ubona yuko aho rakubwira yuko ari busy cyane n'ishuri ari busy cyane n'akazi ari busy cyane no mu muryango w'iwabo muri make aho rakubwira yuko hari ibintu birimo biraza bitumye bimubangamira kugira ngo mu byukuri abone umwanya wawe mu buzima bwe. Uyu muntu n'umunsi n'umwe ntasubiza calls zawe cyangwa se apele zawe cyangwa se text message ushaka kumwandikira message mu byukuri ukamara iminota 40-50 cyangwa isaha ukabona ntasubije wowe amaso yawe ari kuri telefone urarindiriye ntusinziriye ugeze saa 8 se zijoro amaso aracyafungutse uracyarindiriye ko yanasubiza na apele yawe ukabona niyo yagusubiza ahashize n'iminsi ibiri itatu muri wowe wicaye amanywa na nijoro wicaye utegereje yuko asubiza icyo ni ikimenyetso kibi cyane navuga yuko abakwereka yuko mu byukuri nta gahunda nimwe afite kuri relationship yanyu mu byukuri niba na telefone wayibagiwe cyangwa se ufite ibintu uhugiyemo akenshi utagombye gusubiza iyo message ushobora no kwiyesikiza ukamubwira uti I'm sorry uyu munsi hari ndi busy hari ibintu ngiyemo cyangwa se mfite inama ushobora kumpamagara ugasanga simari cyangwa se hari ibindi ndetse na polima ukaza gusubiza niyo message cyangwa se iyo text aho kugira ngo umare iminsi itatu utasubijwe ugasigara uri mu gihirahiro icyo ni ikimenyetso rero si musiga kikwereka ko mu byukuri text zawe na message nta kintu zimumariye icyo ashaka gusana kimwe ni gihe we aba agukeneye uyu muntu afite amabanga menshi cyane aguhisha iyo muri kumwe akenshi telefone ye ntushobora no kuyegera ngo ifate akenshi ahindura password ya cyangwa se umubare w'ibanga ya telefone ye kugira ngo ntubone access yo kugira ngo winjiremo kubera ko abazi ko harimo ibintu byinshi cyane byihishemo adashaka kugira ngo umenye akukanya so no kwitondera iyo umuntu ubonye udafata telefone ye atari free akenshi iyo muri kumwe so hari ibintu byinshi cyane biba byihishemo simvuze yuko hari abantu badakunda yuko buri muntu wese avogera ibintu bye birumvikana yuko buri muntu aba afite abashaka umwanya we personnel ariko akenshi ubona yuko ubonye umukunzi utangiye guhisha telefone wikubise ahantu hata wishyize muri silence nuko hari ikintu mu byukuri kiba kishe inyuma y'iryo hishwa cyangwa se nyuma y'ayo makode uba ushyize muri telefone so icyo ni ikimenyetso si musiga kiba kikugaragariza yuko uwo muntu mu byukuri adafite gahunda nimwe kuri
plani yawe y'urukundo waba umuzaniye. Ikindi ushaka kubona uyu muntu ahora posting amafoto ye ari kumwe n'abandi bantu bari gucilinga wowe mu byukuri nta n'umunsi n'umwe wari wabona ifoto yawe postinzwe muri kumwe mu byukuri. Icyo ni ikimenyetso nacyo simusiga kikwereka yuko nta kintu kiba kiri hagati yanyu mu byukuri. So ashobora kuba ari cyo arimo arakubonaho, so mukacilinga gusa nta kindi kintu kihishe inyuma. So niba ushaka urukundo ruri seriye ukabona umuntu uri kukwereka ibimenyetso nk'ibi ngibi, ya witonde kabisa. Gumye urebe video kuko hari ibindi bimenyetso byinshi cyane biri inyuma nca kugira ngo urebe, kugira ngo wishyire ku munzani urebe uti ese mpagaze gute cyangwa se uyu muntu turi kumwe nawe mu byukuri hari gahunda amfitiye. Uyu muntu nta n'umunsi n'umwe agutwara kuri date. Ndavuga kuri date kugutwara nko kuri lunch, kugutwara nko kuri zoo, kugutwara ahantu hatandukanye. So kugutwara ahantu muri mwembi kugira ngo muganire, mwifunguraneho, mubwirane ibintu biri ku mitima yanyu. Wapi nta n'umunsi n'umwe akora eforo agutwara kuri date. Ahora na za excuse nyinshi cyane ati nakiza akazi kenshi, nagize ibibazo byinshi, imodoka yamfiranye. Ariko mu byukuri hari ikintu kiba kihishe inyuma y'ibi ngibi. Iyo atakweretse yuko ushaka gutwara muri date cyangwa se gutwara aho abantu babareba, nuko hari ikintu akenshi kiba kihishe inyuma ye. So ati afite relationship yindi arimo yihishe adashaka kugira ngo uza kubabonana ejo cyangwa ejo bundi atazabibyira uwe cyangwa se akabibyira uwo bakundana. So niyo mpamvu akenshi adashaka kugira ngo abigire official, kugira ngo abyerekane ku karubanda ejo cyangwa ejo bundi, bidasenya umubano we n'umukunzi we cyangwa se umugore we. So agashaka kugira ngo iyo relationship muri kumwe nawe ibe secret hagati yanyu mwembi gusa. Niyo mpamvu atagutwara mu madate, niyo mpamvu adashaka ko mujya muri restaurant musangira ahantu hamwe, niyo mpamvu muri make yagukeneye navuga yuko ashaka kugira ngo muhurire ahantu hatari abantu benshi. Ugasanga arakubwiye ati yo musange mu rugo uyu munsi itariki niho nzaba mpari, kandi nabwo ukajyayo ukaba nkaho uri gukorera ku masaha, akubwira amasaha runaka aya n'aya ugomba gusohoka kubera yuko ndaba ndi busy hari ibindi. So hari ibintu babyishye inyuma y'ibyo ngibyo, iyo ufunguye amaso ukareba cyane birakubwira ayo masinyizo behaviors, hari ikintu kiba kihishe inyuma yabyo. Uyu muntu akenshi ubona hari time aguwe neza kuri wowe, akubyiye amagambo meza, akaba sweet, sinzi akaba nkaho ari umuntu mushyashya mu byukuri. Warumaze nk'icyo cyumweru utabona text, utabona ikintu, ariko yakubona ukabona abaye nka marayika. So mu byukuri nuko hari ikintu abashaka kugira ngo agukureho, hari ikintu navuga yuko urugero niba ashaka akabariro, ako kabariro yamara kukabona akumva yuko bezoze zibaye satisfied kuko hari icyo umukemuriye mu byukuri. Yaguwe neza kubera yuko hari ikintu yashaka kugira ngo agukureho mu byukuri, kandi yakigezeho yakibonye. Niyo mpamvu ubona iyo behavior ye ihindutse, ubona guwe neza kubyiye amagambo meza, akuguyaguya kugira ngo mu byukuri agere kuri ya ntego ye yifuza. So nubona ibyo bintu mu byukuri stop. Uyu muntu ahinduranya ibintu kenshi, ibintu avuga akenshi ntago bihura n'ibikorwa bye. Ashobora kukubwira ikintu uyu munsi mu byukuri ejo siko kizaba kimeze. Ashobora kukubwira ati ngiye gukora iki kintu muri plan mwari mufitanye mu mwanya muto wayo ukabona kirahindutse. So muri makeya nta gahunda, nta magambo avuga ngo yahagarareho agume nk'uko yavuze. Niba yakubwiye ati ni promise ndakugurira, reka tuvuge inkweto, izo nkweto zizabaho zigende zibe nka wa muti wa merezayo, nta munsi n'umwe uzabona izo nkweto. Cyangwa se niba yakwijeje amafaranga azabivuga mu kanwa cyane muri wa mwanya abashaka kugira ngo agere kuri icyo kintu, ariko wa mwanya nugera wo kugira ngo akore cya gikorwa yavuze mu byukuri ntabwo azakigeraho n'umunsi n'umwe. So nubona umuntu nk'uwo nguwo pay attention mu byukuri. Ibi bimenyetso mu byukuri iyo abikweretse mu byo avuga ndetse mu bikorwa ukabona nta kintu kimwe biri ku macinga. So mu byukuri ahangaha ugomba kwitonda kubera yuko bitera urujijo cyane ndetse bigatuma kumwizera akenshi bitakujyamo nawe. Ikintu cya nyuma nshaka kugira ngo nganireho hano ni ukumvira umutima nama wawe mu byukuri.
umutima nama wawe nicyo kintu cya mbere navuga yuko kikubwira buri kintu cyose kigiye kubaho mu buzima bwawe, ikintu cyose ubona yuko kiguteye ubwoba kigushimishije, umutima nama nicyo kintu cya mbere wakagombye kumvira cyane mbere yuko ukomeza muri your relationship. Ushobora kubibona hakiri kare, hari ibimenyetso byinshi wabonye navuze muri ibyo ngibyo wabibonye, ariko ukagumya ushidikanya utirika ngende. Iyo uza kuba wumviye umutima nama wawe, akenshi byari gutuma usevinga time yawe uri guta ndetse no kubabara, kuko ni kenshi bibabaza umuntu iyo ubona ukunze ariko ukabona yuko nta rukundo ubonye back. Birababaza cyane, birababaza sana. So iyo wumviye umutima nama wawe ukumva icyo ukubwira, genda wumvire uwo mutima nama ushyire mu bikorwa. Niba bakubwiye, niba wumvishije roho yawe ikubwiye ati bireke, mu by'ukuri bireke, nuko ubona yuko bitagenda. Niba uri muri relationship cyangwa se hari umuntu ushaka kugira ngo mubyumve kimwe, ukabona afite behavior, ukabona afite ibimenyetso nk'ibyo ngibyo nakweretse aho ngaho, ntute umwanya wawe ushaka kugira ngo ukomezanye nawe, kuko hari ukurindiriye mu by'ukuri ufite umutima wo kukwakira kandi no kugukunda, akaguhesha agaciro ndetse nawe ubwaho ukiyumva yuko uri importa cyane. Iyo ukunda umuntu, akenshi wirinda icyamubabaza ahubwo ugakora ibyiza bituma agumya afite umutima unezerewe ndetse umutima ugukunda nawe bake, kuko mu by'ukuri iyo habayeho amanyanga nk'ayo ngayo, akenshi kugira ngo uzamukunde niyo yaba yakomeje urugendo mwarukomezanyije, akenshi niho hazamo bya bintu twita yuko ari toxic relationship uba uherereyemo, kubera yuko hari ibintu byinshi cyane wabonye bitagenda ariko ukagumya ukabigumamo kuko ushaka kugira ngo uze kubifixinga. So nibyo ngibyo rero nagira ngo mbagire uyu munsi, kandi nizere yuko hari umuntu biraza gufasha. Niba bigufashije, ntiwibagirwe kusharing iyi video, kuko hari undi muntu ushaka gufasha waba uherereye mu buzima nk'ubwo ngubwo ushobora kuba urimo. Alright, so Imani barinde cyane aho muri hose, naho utaha. Bye bye.